Ndagukunda nuko utari kubibona, nibagukomere mu mashyi urebe. Ariko hari umukobwa wangiriye umuryango wakomye amacupa. Ewa data we, uzikingira ikipe yanjye abantu mwe bito ahantu bashaka kunzora, ndabihakanye. Ewa data we, ariko we mwari muzi ko n'abakecuru bicaraga iyo bagiye kunywa agatabi? Haka naho naho babaga abakecuru kunywa agatabi. Barimo. Cyangwa ukuntu abakecuru kanzaga. Iwe data, kwa muganga, ukuntu umukecuru, ariko abakobwa b'abakecuru bafite mayeri. Iyo bagiye kunywa agatabi, hari ukuntu bajyaga gutekera. Hari abantu mutazi gutekera, iyo bagiye gutekera baba bafite ibanga. Reba umukecuru umwe. Ari hehe mukecuru? Murebe, murebe. Ngo bumba mukecuru. Noneho ambo hari ukuntu abakecuru bashaka gutekera agatabi, uza mu rugo mukavuga yewe. Noneho hari ukuntu umukecuru ajya gutekera agatabi, uzi ukuntu bicaraga? Banza mwereka ukuntu babaga bicaye, ariko bazi ubwenge, baranabumbaga. Ariko abakobwa bapfa bari kurunguruka, ndi kubabona. Noneho hari ukuntu bicaraga mu buryo bw'ibanga. Nakubona uyu mukecuru nguriya aricaye. Ni umukecuru. Uyu ni umukecuru nawe mwemeye rero. Murebe ruri. Noneho ubaze ngo uzi ukuntu nyogokuru yakiriye kuduza. Nawe bereke, bereke. Oya, ndi kuvuga nyogokuru da. Kwa kundi twaje. Yakinaga eduza na sakorose sakorose kukibaza mbarararikawe. Wasanga muri kunzorosha. Oya, ntabwo barakutora. Rafi imeze neza, ntabwo uri kunzora. Bamanura akamini. Akamini. Bari kuvuga bamanura akamini, akamini. Amaribori kanjye katuma. Bamanura akamini ntabwo yareba mwa. Oya, harimo n'abana, ariko ntashugwa. Ariko ndakonga leta aza kubivuga. Ntabwo barakutora. None it is aha umuganga amaze kuba umukecuru cyane, ariko uyu musaza asekamira muzehe, uyu musaza asekaga neza kabisa. Hari abasaza ubona ko ukabona basamaje. Araseka nk'abike. Nk'abike icyo tuvuga ni ibike. Bikira Mariya. Kandi muzehe, oya, wowe uri umwana wowe. Oya, ni muzehe, ni muzehe. Muzehe, ambo hanyuma abo bakobwa bari kuva, ariko hari abakobwa bari kuva ku ishuri bameze neza, ariko iki ngiki ntagikunze sha. Ina uyu mukobwa rwose azashaka mukubita impano, uwo afite nzamwita mu bigori. Wanjye, ntugire ubwoba. Akamazi umuntu rero udafite amazi yo kumesesha aze kuza mutize ku ganjye, ndabona afite menshi. Yewe data we, ariko rero muri iri vumbi, kugira ngo tugende turi abakecuru n'iri vumbi birakaze. Wowe turashaka kumeze ko n'utuziki. N'utuziki, ariko turi no gusoza, sibyo? Ufungure inzira imodoka inyura. Tuve mu nzira.